Zaborinshya. Mwiriwe numvise bariya b'inyuma gusa abandi imbere. Mwiriwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ukurikije ukuntu tungana n'amena tuvuga ntabwo bingana mu by'ukuri. Yesu ashimwe cyane. Uwatuyoboye yavuze ngo arabasaba 30%. Turacyari nko muri 5%. Yesu ashimwe cyane. Nawe utaravuga basi. Yesu ashimwe cyane. Niwarenzaho. Yesu ashimwe cyane. Tugeze muri 50%. Yesu ashimwe cyane. Batwemereye tugeze muri 70 basi. Yesu ashimwe cyane. Baba we twongera asigaye nka 5. Yesu ashimwe. Iwe habuze gato. Nanyemere nkabasaba ikindi kimwe. Nicyo cyonyine mbasaba, muhaguruke basi, muhaguruke dusenge. Yoza kumenya kuririmba mba ndirimbye. Marerezima ubu ndirimbye bamwe muhita mwisohokera. Kandi sishaka umusohoka. Ndagira gutura. Zamura amaboko yacu tubwire Imana koko ikomeze iganira n'imitima yacu. Uragahora ku ngoma ibihe byose. Mana y'amasezerano, Mana y'imbabazi, Mana y'ineza, Mana y'ubwami. Bagaragu bawe baririmbye ngo uri umwami turabihamiriza aha hantu. Uri umwami utazava ku ngoma. Ingoma yawe ntiwayihawe n'amajwi. Ingoma yawe ntuzayivanwaho no gusaza. Ingoma yawe ntuzayivanwaho na opposition. Ingoma yawe ntuzayivanwaho n'iminsi. Wowe uhoraho ibihe byose. Biritubwira neza ngo ubutanzi bwawe ngo buhabwa n'uko uhoraho ibihe byose. Ngo babandi bari abatanzi ngo ariko kubera urupfu zababujije guhoraho. Ngo ariko uri umutanzi mu bwoko bwa Melikisedeki. Ingoma yawe izahoraho. Ingoma yawe izahoraho. Tuzabivuga kuri mwami. You are so holy and you are so king, Lord. The King of Kings, Lord. Turabivuga ni wowe Mana, ni wowe Mana. Turazamamaza iki kirere, atmosphere. Turongera kuvuga ko Yesu ari umwami. Araganje ibihe byose. Wadukijije urupfu, waduhaye kubaho, wababariye ibyaha byacu, watwemeye tutaraba kwemerwa. Ingoma iragahora ku ngoma. Waduhaye amahoro, uduha ibyiringiro by'ahazaza. Turanezerewe muri wowe. Urakoze Yesu, waduhaye agaciro. Aya maboko yose tuyatuza aho uri. Ni ikimenyetso cyo kukubwira kuri Imana. Uragahora ku ngoma. Turamamaza kuri wowe. Ingoma yawe ni iteka. Uraganje mwami w'amahoro. Yesaya yaravuze 16 murongo wa 5 aravuga ngo ingoma yose ikomezwa n'imbabazi. Ngo yawe ntizahanguka kubera ko imbabazi zawe ari iziteka. Turabihamije ni wowe Mana. Tuzabivuga tubisubiramo. Tuzabihamiriza abanyamahanga abatakizi n'abarushe. Tubabwire ko ari umwami w'imbabazi. Aragahora ku ngoma. Aragahora asingizwa. Aya mashina yawe ugukomera n'ukwawe. Uhimbazwa n'ukwawe. Wowe mwami w'abantu. Umwami w'abantu. Umwami w'abantu. Niturimo tumushakira amajwi. Niturimo tumushakira amajwi. Niturimo tumushakira amajwi. Ahubwo urabikwiriye Yesu. Ya haleluya. Jambo ryawe tujya wagiye kwimirwa hisi itari. Ujya kwimirwa abantu batara. Aho urupfu rutagera. Kandi watubanjirije ngo tuzagusangeyo. Izina ryawe riragahezagirwa. Izina ryawe riragashyirwa hejuru. Izina ryawe rirakiringirwa. Izina ryawe rirakavugwa. Izina ryawe izina ryawe ni ryiza. Wavuze ngo n'abanyamahanga bazaryizigira. Muri iryo zina wavuze ko urubingo rusadutse utazaruvuna. Kandi ko ku rubingo ururumuri rumucumba ntuzigera uruzima. Uri umwami w'amahoro. Ureke tumukomera amashyi. Arakwiriye gushyirwa hejuru. Arakwiriye guhimbazwa. Arakwiriye kuvugwa. Arakwiriye gushyirwa hejuru. Ndagusabye kora icyo ushaka kinezeza umwami w'abantu. Mukomera amashyi. Muzagurira icyubahiro. Arabikwiriye. Arabikwiriye.
barabikwiriye Yesu. Ayiwe, umufaransa yabuze uko amuvuga, aravuga ngo iryo zina barigize impfunyapfunyo, mugani w'abarundi, ngo bararihinnye n'akote bagita ngo iki mu gifaransa? Mwabyumvise ni biriya mu kinyarwanda ni impine, barabihinahina ngo ubundi iryo zina rirambuye ngo iyo je iravuga ngo ni Jehova. Mu kinyarwanda ni utu bintu byose ribaho, ijambo ryararihamije, kuko niko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere, aravuga ngo ibintu byose ni wowe biremye, ngo kandi ni nawe bizaremewe. Aravuga ngo iyo iravuga ngo ni eternel, uwahozeho mbere na mbere, uriho kandi azahoraho. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 8:50 yaravuze ngo nahozeho ndiho kandi nzahoraho. Bashatse kumutera amabuye kubera impamvu imwe, yaravuze ngo Aburahamu atarabaho njyewe ndiho. Ngiyo esi iravuga ngo ni Sauveur, umucunguzi w'isi n'ijuru. Ubwo yaravuze ngo ninjye nzira, ninjye kuri, ninjye bugingo, ntawe ujya kwa Data atanyuze kuri. Yarinze atavuga ngo umwizera wese afite ubugingo buhoraho. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 12:47 ukageza ku 51 yarabivuze ngo yizera afite ubugingo buhoraho. Niwe Sauveur, umwami kandi umukiza. Imana ishimwe cyane. Ngiyo iravuga ngo ni unique, wenyine gusa, wenyine gusa, wenyine gusa. Subuheza nguni turimo turigisha idini, turavuga ko ariko kuri. Yaravuze ngo ninjye nzira, ninjye kuri, ntawe ujya kwa Data atanyuze muri njye, niwe wenyine, ntawe. Ngiyo esi yanyu ikavuga ngo ni Seigneur, umwami w'abami. Niko byanditse mu Byahishuwe 19:6. Yohana aravuga ngo nabonye umugabo wicaye ku ifarashi, ngo afite izina ry'amayobera, ariko arangije aritubwira ngo ku itako rye ngo handitse ngo umwami w'abami kandi umutware utwara abatwara, ni Yesu umwami w'abami. Ubu harimo baribaza ngo ararangiza ryari twongere kuririmba. Narindi basuhuza muri aho, ntabwo ndasoma na Bibiliya maze mwicare. Yesu abaho umugisha. Haleluya, haleluya. Murongeye kandi yarwara. Haleluya, nimukomeze kwigira ibyo bintu bibireba. Haleluya, haleluya. Imana ibaho umugisha. Nawe ugeze hano waryoherwa, kubwiriza byakugora, waryoherwa kureba abantu bose, niyo yaba ari mwebwe mwenyine kandi muri bake, ukurikije ibihumbi by'abizeye iryo zina batazigera bakorwa n'isi. Ayiwe, Pawulo yaravuze ngo ubukristo bubonerwa agaciro ahantu hamwe. Ubukristo, kuba umukristo si idini, kuba umukristo si muvoma, kuba umukristo si ibintu by'imyizerere. Oya, ubukristo ngo bugirira agaciro ahantu hamwe, ngo nuko bapfuye bazazuka, nuko bamwizeye bafite ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Hari n'abavuga urashaka ko twe tutamwizeye ntabwo dufite, ntabwo ari njye wabivuze. Yohana 3:36 yaravuze ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo, ngo udafite uwo mwana nta bugingo, ntabwo. Haleluya. Nta bintu byatwisungane, mureke tugenda muri natwe tubyemere n'ibyacu nabyo. Oya, Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Abateguye iki giterane basize intego yacu twese mu gitabo cy'Abafilipi. Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi 4:4. Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi 4:4. Muhumure ni ukuri kose, ndubahiriza igihe pe, kandi icyo bamaye ngewe ndakizi. Ubu hari abafite ubwo bavuga ati gusa ntabwo ari bw'iki gihe, ngewe ndakizi, ntabwo ni bw'iki gihe rwose. Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi 4:4. Dusome. Ndabizi ntabazanye Bibiliya ni bake rwose, ni bake kabisa, kandi ntabwo mbagaya nanjye iyo ntaza kuba nabwirije ntayo nari kuzana. Birumvikana twe tuje muri concert, ariko reka noneho tubasomere basi. Abafilipi 4:4 haranditse ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga ngo nimwishime.
mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishimire. Umurongo wa 5, ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, ubisariye ubyingingiye mushime. Nuko amahoro, haleluya, nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. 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 Simaze imyaka myinshi cyane mvuga ubutumwa, ariko hari ikintu kimwe cyantangaje abavuga ubutumwa twagoweho. Ni igihe abantu bicara aho mutari kumwe, bo bakuzuzwa umwuka wera, bagafashwa n'ibintu, bagategura ibintu, barangiza bakavuga ngo iki giterane kizaba gifite intego yitwa gutya, hanyuma bagashyiraho intego. Barangiza kwishyiraho, bo ntibishyireho mu kuzavuga iyo ntego, bakavuga ati tuzabwira runaka azatubwira iyo ntego. Harya muyishyiraho mwashaka kuvuga iki? Waza rimwe na rimwe wahusha intego, bakavuga ati yadupfunyikiye, kandi mu by'ukuri ntabwo mwari kumwe mutegurana. Ariko Imana ihimbazwe, abarakore tubirangiriza ahantu hamwe mu mwuka wera. Imana ishimwe. Mwuka wera n'ibyo yamuhaye tugatwara ibyo nyine, ariko ndizera ko udatahira aho ngaho. Imana ishimwe cyane. Bagiye kubyongeraho babishyira mu Cyongereza, ngo intego yacu iravuga ngo God is in control. Imana ishimwe cyane. Mu Kinyarwanda nasanze bivuga ngo Imana irimo irabikontorora, kubera ko nabajije n'abize interpretation, bize gusesengura amagambo. Nabaza ese control ni iki? Ngo control, urumva ngo control byo gukora tukujyana. Kandi icyo Kinyarwanda n'umuturage wa Satinski arakizi buriya. Ndavuga icyo Gifaransa ngo ngiye ndabikontorora. Kubikontorora rero reka tubigire Ikinyarwanda, turabyemeranije. Imana yacu irimo irabikontorora. Haleluya. Murwaye yandwara kandi haleluya. Imana ishimwe cyane. Dufite Imana irimo irabikontorora. Tubigize mu Kinyarwanda ibyo gukontorora antuka byabaye ikinyazina ndafutura. Hargira kontorora iki? Imana irimo irabikontorora. Ni ibintu byinshi bisa naho ari byose bidafututse kandi bitarangiye, ariko Imana ishimwe ko babihariye. Imana nyine niyo itagira izinanirwa, byose ibasha kubikontorora. Haleluya. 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 Paulo wanditse uru rwandiko, turamuzi, ni intumwa Paulo. Yandikiye Abafilipi. Abafilipi ni akagi gatoya kabaga mu ntara yitwa Makedoniya. Makedoniya wari umujyi wubatswe n'Abaroma, ariko mbere y'uko Abaroma bawubaka wari warubatswe na Alexandre le Grand. Uwo tuzi nyine Alexandre mukuru wari umwami w'Abagiriki, kubera ko uyu mujyi wabarizwaga mu gihugu cy'Abagiriki kera. Uyu mujyi wari umujyi uteye imbere. Abaroma barahakunze ku buryo bawitaga umujyi wabo, bawitaga umujyi wabo. Paulo ubwo yagendaga kuvuga ubutumwa bwiza ahantu hitwa mu Bufilipi cyangwa se Makedoniya, yagezeyo avuga ubutumwa, umwuka wera arabikora, bigenda neza, arabikontorora, abantu bakira Yesu. Bamaze guhinduka kuba abakristu, abantu bagira ishyari. Bamaze kugira ishyari ngo baramufata bamujugunya mu nzu y'imbohe. Ikintu yari azize cyari ikintu umuntu wese atazira. Ngo hari umugore wari urwaye abadayimoni, umukobwa, ngo yahoraga agaraguriza abashebuja, bari baramuhaye arinze, bari baramuhaye akazi. Baramubwira ati wowe tuzagushakira kampani ujye uraguza, hanyuma utuzanira amafaranga, noneho twebwe tuguhembe. Paulo avuze ubutumwa bwiza, wa mugore nawe arakizwa, ava mu buraguzi bwe, ava mu bupfumu bwe. Amaze kuva mu bupfumu, aba yungukiraga, kampani irahomba. Bajya muri RDB barayisibisha, ati rwose pini namba muyihagarike, business yahombye. Kubera iki? Of course ababungukiraga byari byanze. Ngibyo bibatera ishyari. Barangije bafata Paulo ngo n'uwitwaga Sila bari bari kumwe, babajugunya muri gereza. Babajugunya muri gereza,
ni hahandi tujya turirimba ngo Pawulo na Sila bararirimbye ngo bari babakubise kabisa barabanoza ngo bafata amaguru yabo bayazingira mu mbago ngo badafite icyo bakora bashonje mugo ngo ariko bageze hagati umunezero urazamuka ngo batangira kuririmba umwe agatera igitero ugacikiriza ngo bararirimba imbahe zari zifunganywe nabo ngo umunezero nawe urazamuka barabafasha ngo umwuka wera n'isi ngo birekura imiryango yari ibafunze imiryango ya gereza irafunguka ngo ariko imbahe zose zinanirwa no gucika ntabwo ariko bari bakijijwe oya ngo ahubwo abanditsi baravuze ngo umunezero bagiriye muri gereza bumva indirimbo ngo wabarutiye kujya hanze ngo bituma bahitamo kumva ayo majwi n'indirimbo zaririmbaga. Ubutumwa bwiza bugira imbaraga Masedoniya cyangwa se aho ngaho mu Filipi. Igihe kiragera imyaka irarenga hanyuma Pawulo avayo ajya n'ahandi rimwe rero ngo ari muri gereza barongeye kumufunga nanone bamuziza ubutumwa bwiza ngo yibuke itorero ry'i Makedoniya cyangwa se itorero ryo mu Filipi ngo arongera arabandikira. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe. Urongeye ya ndwara kandi mumbagire ntera. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Pawulo rero arabandikira mu rwego rwo kubakomeza, abandikira urwandiko babandi yabwirije babandi bakijijwe, abandikira urwandiko arababwira ati bavandimwe impamvu nari mbandikiye nagira ngo menye ko amakuba yanjye nagize yo gufungwa ziri ubutumwa bwiza atatumye musubira inyuma mukava mu byizero. Ati nicyo nashakaga kumenya. Arababwira ati nukuri nubwo nakubiswe nubwo nafunzwe ikintu ushimira Imana ntabwo byabereye ubutumwa bwiza inkoni ahubwo no mu nkoni zanjye Yesu yarushijeho kwamamara, no mu bukene bwanjye Yesu yarushijeho kwamamara. Arangije rero asoza abandikira iki gice twasomye arababwira ati bavandimwe banjye twebwe dusangiye kwizera ndababwira ngo mwishime mu mwami wacu. Nongeye kubisubiramo ngo mwishime iteka. Amen, amen. Bavandimwe nkuko namwe mubizi ibi bintu ntabwo bishoboka bijya mwishime iteka. Turabyemeranyaho? Mwishime iteka ntishoboka. Atuje guhinza Bibiliya aho gakeye mutantera amabuye mwe murindiriye nindangiza muyantere. Mwishime iteka bisa naho idashoboka. Burya agashahara kaje kwishima iteka rimwe na rimwe birashoboka. Ego akazi kabonetse kwishima birashoboka. Rimwe na rimwe twageze hano kwishima birashoboka. Iyo ibintu nyine byaciyemo kwishima birashoboka. Burya nta n'undi utegekera undi kwishima. Bibiliya iravuga ngo mu birori by'umutima ntihabamo umutumirwa. Burya wishimye nyine urishima. None ni iki gituma Bibiliya itubwira ngo twishime iteka? Pawulo we ntabwo yari azi ko ibyo bintu avuga bidahoraho. Ariko rimwe na rimwe abantu bagiye kubaka urugo hari igihe baza bakamata ufitemo wowe wenyine udashizemo noneho umugore. Ingorane ubwawe urazitera ntawe aziguteye ntaswe noneho ndari ku ruhande araceceka rimwe bakacecetse yavuga ati ko avuze ko ndeba hasi. Kwishima iteka rugo bidakunda bishoboka ahantu hamwe gusa. Mwishime iteka mu mwami wacu. Mu kazi ntabwo bikunda. Bose hari igihe aza yarakaye nawe ubwawe hari igihe uzi ukiri mu motso bikanga. Nakuze mbyumva ngo iyo umuntu yagiye ukiri mu motso ngo arakara nabi. Hari igihe bidakunda ariko Bibiliya yavuze ngo mwishime iteka mu mwami wacu Yesu. Ndakubwiza ukuri mu mafaranga nta byishimo biba iteka. Mu modoka nziza nta byishimo bihora iteka. Mu mabati ya hipo nta byishimo by'iteka. Ntabwo ndiho ni meza mwayabonye namwe mwayabonye. Ubanza amazu yose yubatse i Kigali ari hipo ariko mu mazu ya hipo nakwambia ibyishimo by'iteka no. Hari umuvandimwe yigeze si inshuti cyane ariko twabaye inshuti buhoro. 2015 yari afite imodoka nibwo ari igisohoka izi za V8
nicayemo mbura aho bafungurira, mbura aho urufunguzo rujyamo. Ati yaba nanjye nagiyemo, hano batarayijyamo na rimwe, urumva ngiye yaba nanjye. Yewe nicayemo ati ngaho fungura, ndahabura vrema. Arambwira ati iyi ni injeni, iyi ni injeni, electronic injeni. Wamureba ukabona kabisa ni seri. Nahireba imodoka nkavuga nti iyi ni gare vrema, iyi ni gare. Urabona hari abafite moyen de transport, hari abafite la voiture. Hari abantu bafite uburyo bwo kwiyunguruza imodoka yo ukabona yandika nka kumwe kw'Ibujumbura ngo inazeheka mama yakwanayo kugira ngo yikure mu isoko, kugira ngo yivane mu isoko. Irashaje yego, isora yifite kugira ngo isoni burazishira, ukumvira imwe irashegera uwo yari imodoka yugaye vrema. Wamureba akavugira hano ati iyi ni gare. Nakwambia uyu munsi 2018 ntabwo turahura, afite isoni, haje imodoka nyabo. Izo zari da 2015, haje izindi 2018. Telefone zaduka yababa we. Hari abantu zisamusanga zikiza Samsung gatatu, abantu baguhaga ngo koraho gusa kanda kubera ko uyishe byagorana. Abayifite ndabizi ubashize mu mufuka ntibigeze bafotora. Ibyo mvuga ndabesha. Bamwe muri mwebwe muri abana bagore beza zicyaduka, mana yo mwijuru. Nge najya mvuga ngo imeze nk'igituza cy'inkare, urareba gukabona yo baba we ni bagore beza fe. Uyu munsi uyifite wavuga ngo babo bararaguza cyangwa baraterekera. Wavuga ko ari umuntu ugira inzika. Muri iyi si nta bintu byiza bihoraho byo kugiriramo ibyishimo iteka. Bamwe muzabibona umuntu akarongora avuga ati ngira urongo zikiga, akagenda abyirata, kandi wamureba ukabona kabisa mugano w'abandi yego ni mwiza. Rindira rero uzamuryazemo umusaruro w'abana babiri. Nyabu ni Kigali hongera haza abandi bana babyiruke, nabyo uzabireba usange byose mwisi ze. Twishime iteka mu mwami wacu, twishime iteka mu mwami wacu. Nongeye kubivuga ntimwishime. Bubaka City Plaza twajyaga nibukaga niga secondaire, none najyaga njya kwishyurira Minerva City Plaza. Nyireba muri bya birahuruka ukajya muri murarwara ikizunguzungu. Ubu ndibaza ngo bazayisenya ryari nyabona ngo kizingiza. Nyirayo ntandakarire. Niho umujyi ugeze, niho umujyi ugana. Muri iyi si kwishima iteka oya, ariko mu mwami wacu Yesu, mu mwami wacu Yesu, mu mwami wacu Yesu birashoboka kwishima iteka. Mu mafaranga nta bibayo, mu kabyiniro nta bibayo, mu bakobwa beza nta bibayo, mu mafaranga nta bibayo. Amafaranga amahera mugani w'abarundi, amahera ubundi harya hakenewe angahe ngo twitwa abakire? Njyewe njya nibaza ubu ngubu nzagira angahe noneho mwese mbiyemerehe ko nabaye umubosi? Angahe? Hari wambwiye kugira ngo ambwire ko ari umukire, arambwira ati naka afite amafaranga. Ntinabyumvise, ariko urabwumvise afite amafaranga, nabyumvise atoya. Afite andorari. Niyandi magambo nivuga amafaranga uragira ngo birahinduka calculatrice birahita kugira ngo erere. Birasaba scientifique. Afite amafaranga ariko we ni nk'amadolari. Bavandimwe, ibyo byose kwishima iteka ntibishoboka. Ndasubiramo ngo kwishima iteka ntibishoboka, ariko mu mwami wacu Yesu wasoko y'ibyishimo, wasoko y'umunezero. Utanezerwa kuko wariye ngo uhage cyangwa wemewe, oya. Imwe ngo umukire yagiye mu nama y'ibitoro, mu nama y'abandi bacuruza ibitoro. Ibitoro mwabyumvise essence. Ngo ajya mu nama mu bihugu by'Abarabu, nawe yari yatumiwe. Ngo agezeyo kubera nyine gutumirwa bwa mbere, ngo yari yahageze kare. Hanyuma nk'uwazindutse yicara imbere nyine. Noneho inama igiye gutangira, sinzi uwamurebye arataka se uyu mutipe ko tumwakiriye ari ubwa mbere, uyu ni we. Baramwegera ati ariko se uvuye hehe? Baragutumiye ati barantumiye. Turebe invitation arayerekana.
ati waje ko kati ndabona waje none se uvuye mvuye muri Afrika naze kuvuga igihugu yaravuyemo ate none se ukora iki ati ngewe ncuruza station za essence atuvuze ati station za essence tuvuze guki station se ni iki aturabona ha wicaye ati atugende hari inyuma abariho wicara kuko hano hicara bene ibirombe abakurikira hagakurikira ababi cukura hagakurikira ababishora n'imari naho mwebwe mucuruza kuri detail ujye hariya iyo nkuru nayo yavuze ntabwo yagarutse ngo ayivuge kubera ko mwisi kwishima iteka ntibikunda iyo babawe Yesu yaratugiriye inama reka ngo tujye mu bintu twicarira inyuma niba ukomeye bakwigiza imbere kwishima iteka ntibikunda baguha poste umutima ukagushuka kandi akamisubire ukagushuka kubera ko aho wicaye hari abandi bari bahari kandi nawe niyo wakora neza ute basi bazakuzaritayaringa basi reka twaba ko bazakwirukana bitagutera pressure uzaritayaringa ariko ni hahandi uzahafata kwishima iteka iniduni hano uretse mu mwami wacu subiremo uretse mu mwami wacu haleluya umuntu umwe yigeze kunyohereza akantu kuri WhatsApp arambwira ngo nimere ukuntu mwarindagije abaturage mwabarindagije n'abaturage barimo bibyinira bahimbaza abana nkuriya w'iwanjye n'abadamu bahimbaza bamwe muri bo nta nkweto bari bambaye abandi kandi ukabona vrema baranezerewe twabarindagije gute muri ngo kugira ngo magurire inkweto ngo ntabwo ngo mwomure babyinisha ariko se uretse ko banaturenganya twebwe ba pasiteri ugira ngo imandeti yacu se niyo kugura abakristo inkweto baraturenganya mandeti yacu pasiteri muri aha ngaha mufashe mu byo Yesu yadutubye harimo kugura abakristo inkweto ngo noneho tumenye ko tuba turica ubutumwa yego tubonye amafaranga twazibagurira pe ariko muri gahunda yacu ntabyo kuzamura ubudehe birimo oya vrema nuko uko kuri kuryana ariko niko kuri ndabeshara cyakora twemeye gukundana duhamagarirwa gukundana no kugira ngo dusangire ibyo dutuze isiko bimeze ahubwo natwe dushirwa mu byiciro by'ubudehe tukazamurwa nk'abandi ariko icyo ndamubwira ntese ureba aba bantu iyo ureba mu by'ukuri wowe iyo ubareba witegereje ubona batishimye ubona batanezerewe ibyo by'inkweto yego ni ngombwa birakenewe pe ariko njyewe icyo nabonye muri bo ni umunezero bakazina batambaye inkweto bavandimwe nidushakira ibyishimo mu bintu tuzagwa mu kibazo nka cya kindi Maslow yavuze tuzahora muri za hiérarchie de besoin tuzarinda dupfa tutanezerewe muri Kristo Yesu niho hari ukunyurwa gusa muri Kristo Yesu niho hari ukunyurwa gusa amen sigaje iminota nk'itanu reka nongereho intego ya kabiri yaravuze ngo ntimukagire icyo mwiganyira ngo ahubwo ibyo mukeneye byose ngo bimenywe n'Imana mukoze ibintu bitatu ngo mubisariye mwinginze ngo kandi mushime Imana ishimwe cyane ngiye kubaha urugero rumwe ni ibintu bizabayeho babantu b'abakrobate ni babantu bakora siporo zimwe zirimo nyine ibintu byo gusimbuka utarabibona azajya mu Gatenga biroroshye uzajya mu Gatenga urebe ukuntu bakora acrobacy gusimbuka babantu nyine bakora ikinyuma flick saluto murabizi nanjye nabikozeho mu mazi no mu mucanga flick saluto noneho uyu mugabo w'umuakrobate ngo yarimo agendera ku mugozi umwe ngo yavaga ni umugabo wo muri Amerika Amajyepfo yavaga ku nkingi imwe nkiriya akajya ku yindi nkingi ngo hasi hari metero 200 z'uburebure none ngo akagendera kuri uwo mugozi ava hariya agera hariya murabizi abadamu ukuntu bagira impungenge bamwe barameze ngo ibaba we kandi ntabwo bareba neza ariko barebesha akantu kamwe ibaba we niyo arapfuye we kandi ngo ntawamubuje kureba neza ariko ubwoba nyine abana bose bifashe batya ati arapfuye we none akagendera kuri wa mugozi rimwe na rimwe yifitiye cy'amaboko arangije aragenda aragaruka abantu bagati Imana ishimwe ntavubutse noneho ageze hakurya aravuga ati ubu noneho ndagira ngo hagire umwana umwaza mushyire ku bitugu byanjye hanyuma mwambukane abantu bose bahita bafata abana babo ati ngwino niko rubyogurije ngwino
ngwino vuba vuba, ngwino. Ndahamya neza ko yaranyeze kuba mpari nawe utariyegereza ariyo, ngwino. Noneho ngo mu gihe yabibazaga ati ninde uhari ufite umwana umwe, aze ngiye mushyire ku bitugu hanyuma nongere mve hariya ngere hariya. Bamaze gufata ababo ngo habonekamo akana kamwe karavuga ngo njyewe ndabyemeye, njyewe. Abantu bose bakoma induru bati yababa we, umwana abandi ugiye kumwica, wapfuye wenyine, ntimugire imitima, yararara. Murabizi amagambo nk'ayo. Ngo wa mwana araza rwose sans problème, ntabwo, ngo amushyira ku bitugu bye. Amaze kumushyira ku bitugu, urabyumva ngo barebye bati narangiza ngiye mu mbwirire, narangiza mu mbwirire, nabwo napfa mubimenyesha. Aragenda agera hakurya, arangije aragaruka. Abantu baributsa ati ariko abagabo ntimugire imitima, abagabo ntimugire imitima, ariko muba mushaka gukora iki? Hari amafaranga tuguha ibindi nk'ibindi. Wa mugabo arangije arababwira ati ariko icyo urashaka gukora si ikintu. Ati murabizi impamvu mwese mwanze akaba ariko konyine cyemeye kuza? Abandi ati ntabwo tubizi. Ati nuko ari umwana wanjye, niwe wenyine ufitiye icyizere. Ubwo ari papa wabivuze akavuga ngo ngwino ku bitugu, papa azi uko abigenza. Imana ishimwe. Ejo hazaza hateye ubwoba, izo kwiganyira ni byinshi. Iyo tunaje ubuzima tubona ari imana, ariko Imana niyo ivuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, izo mukeneye zose bimenywa na data wo mu ijuru. Ibyiringiro zo kuri konte beka na sako, ibyo byiringiro ntibihoraho. Amafaranga atagira idini, amafaranga yo katsindwa, uyasanga mu kabare, ukayasanga mu rusengero, barayatura, barayagambanishanya. Amafaranga ntagira idini, abasilamu barayagira, abakristo bakayagira. Amafaranga n'abantu baraguza barayagira. Amafaranga wiyizera, ibyiringiro byayo bihora bimeze nk'umuraba. Wikwiringira abantu turahinduka. Ndahamya neza ko ngo bagarukana bo muri 2005 barimo baravuga ati dore ya matama we, dore ya matama, ko nyine narabyibushye. Wiwi abandi ati dore disus ko mugano bwe haje n'imvi, narakuze nyine byonyine n'inyuma narahindutse. Ubu nituza kuvugana rasanga harimo za so, kandi icyo gihe nakubwiza ukuri icyongereza cyari nk'umuti. Ariko utuganira of course ndashyiramo za so, you know, ubwo byagakira. Narahindutse nyine. Yana ashobora gutanga ati senga yari irase we, waramumvise ikinyarwanda sarakizi, arakubwira ngo so you know, nyine narahindutse. Kandi nawe yenda nuko harwo tuziza abantu ngo barahindutse kandi atari byo. Nawe wagushyira hari byamera gutyo. Isi ntabwo yo kwiringirwa ntibibaho. Muri iyi manga yitwa ubuzima, ibyo tubuze ni byinshi. Hari umwe wo kwiringirwa wenyine udahinduka, utabura icyo bikeye. Ni Yesu mwami wawe, ni Yesu mwami w'abami. Ni ukubwira ngo ndaguhetse ku mugongo wawe, ni ukubwira ngo ntukagire ibyo wiganyira. Ibyo ukeneye bimenywe n'Imana, ubisariye, ubishimira, ubisingingiye, kandi uhimbariza Imana yawe. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Imana ndasoza rero, kandi abapasiteri ngo dukora dusoza ntidusoza, ariko ndasoza kandi akanyuma kabisa. Umviriza umurongo wa 7 n'uwa 8 ngo amahoro arutaye umuntu yamenya, ngo arindire imitima yanyu muri Kristo. Amahoro yayo, amahoro y'Imana arinde imitima yanyu muri Kristo Yesu. Ngo kandi ngo arinde n'izo mwibwira, n'ibyo mugira gute mwibwira. 2005 nasomye twa dutabo tw'abatemoye de Jehova. Muratuzi tumwe bitwa ngo umunara w'umurinzi, mukomeze n'utundi. Mwese ntabwo Yehova urimo hanura, nta n'uwa dusomye se Tour de Garde n'umunara w'umurinzi na Réveillez-vous, Réveillez-vous. Muri twa dusaba rero hari inkuru nasomye ya mbere gitangaza. Ni ubushakashatsi bwakozwe muri Amerika. Ubwo bushakashatsi ngo bwari bushingiye ku cyo bita espérance de vie cyangwa icyizere cy'ubuzima. Yego urabiti ko mutansubiza ariko umurangiye kurangiza ni mwanga ndaguma ha kandi nta bujya wa capacity telefone mikoro murabizi munyemerere rero nanjye ndagize. Haleluya, haleluya. Nuko rero ubushakashatsi bwakozwe
ngo bwarimo bushaka kureba icyizere cyo kubaho, espérance de vie. ngo noneho mu bintu byatangaje uko babivuze ngo ubushakashatsi bwari bushingiye ku bintu byinshi, abafite akazi, abashomeri, abimukira n'ibindi byinshi. noneho ngo ikintu babonye ngo baje gusanga ngo abitwa abakristo ngo barusha abandi bantu 25% ngo cy'icyizere cyo kubaho. noneho ngo icyabatangaje ngo ni uburyo ngo abo bakristo bagiye babaza bagasanga bafite espérance de vie, icyizere cyo kubaho kiri hejuru, ngo ntabwo byari bishingiye ku byo batunze. ngo iyo babazaga ngo barakubwiraga ngo imbere ni heza kubera ko Imana yacu afite. Haleluya. Ase ufite amafaranga ngahe kuri konti, kandi muri Amerika biroroshye kubimenya, bagasanga rwose ni twa tundi two kurya ngo ubuzima bukomeze, ariko wamureba ukabona imbere ye harakeye. kubera iki? Imana yacu hadufitiye. Nimukagire ibyo mwiganye, ahubwo ibyo mukeneye bimenywe n'Imana yawe, mubisabiye, mubizingingira kandi mushima, mufite imitima ifite amahoro, ibitekerezo byanyu bifite amahoro, kubera ko Imana yacu itabura uko igira. Ibyo ntabwo bivanaho gukora, ibyo ntibivanaho kugira inzozi, ibyo ntibivanaho guhatana, ariko nanone ukabikorana umutuzo, kuko uzi ko kunesha no kunguka no gutsinda bitagenwa n'isi, bigenwa n'Imana. Haleluya, haleluya. ubundi bushakashatsi bwa nyuma ngo nubwakozwe muri Australia, ngo muri Australia bashatse abakire 20 miliyoneri, abo bazi ko ari abamiliyoneri, babandi bafite inoti mu madolari ngo 20, ngo barangije babaza ikibazo cyoroshye. Ikibazo cyaravugaga ngo urumva uri umukire byonyine, urumva uri umukire. Bo ntabwo bari babizi ko babanje kunyura kuri banki ngo bababwire ko ari mu miliyoneri bahari. ngo kabaza urumva uri umukire, muri 20 babiri bonyine gusa nibo bemeye ko ari abakire. Babiri bonyine gusa nibo bemeye ko ari iki. Nguza abandi bose rabiza abakire baravuga ngo nta kigenda, ati njyewe nkizifite ikise ko nukurusha iminsi gusa, nta tuntu ufite, nta kunyu, nta twuma, nta kintu nukubona ngenda nditsamura amenya akagwa, kandi afite za miliyoni, ariko mu mutima nta n'imwe irimo. iyo mwaje ati ufite ikise ko ariyo kwishyura inzu gusa. wari wabona umuntu umutaka ariko ninde ufite amafaranga tugurira, cyane cyane bari bafite ibigare mwagiye mukurana no muri za secondaire, tumeze nabi mufite amafaranga natugurira umugati, nagura amandazi tuyasangire. ati nukuri ko Imana nukuri nta mafaranga afite, reka buzacya bati banyibye 10,000, we tubesha bayakwibye siyavanye, bayakwibye avanye he wowe kwejo turahiye ko nta n'icumi. hari abantu bagira ubugugu, yakwemera mugasonza namwe nabyo ngo yasangire. ngo babiri bonyine bemeye ko bayafite, ngo bakoze ubushakashatsi ngo basanga nabo nuko ari abakristo. ntabwo kunyurwa kuva mu bintu byinshi, kunyurwa kuva muri Yesu, kunyurwa kuva muri Yesu. arimo avuga ati basi urarangije rero, ndarangije kabisa. Imana ibaho umugisha. kunyurwa kuva muri nde? kunyurwa kuva hehe? muri Yesu. iyo babawe muri Yesu, mu bintu byantangaje. njya nkunda kubivuga, murabibona kameme ngiye ntabwo navukiye mu ndege, sinayigiyemo mfite turuwaza, oya nayigiyemo nkuzi. mu bintu byantangaje ni ukujya mu ndege nkahasanga ubusumbane vraiment. nari nzi ko agiye mu ndege nyine ari mu kirere, iyo kugira ugasanga bavuga ngo business class first, byarambabaje. na hano baraturinganiza, nkabona babahaye ibyo bataduhaye, barimo bararya ibyo tutari kurya. ba boss subira inyuma, business class first. no mu ndege bararinganiza. nageze numva nkajya mvuga nti ibyo byose ningeramo nzaba ndi hafi y'ijuru, uzumva uko bimeze. ni hano hakurya si kure, ni hano hirya, hano hirya. ikindi byongera urusaku gusa n'ubwoba. uko utarajyamo nicyo nanjye niko navugaga ati nanjye nzajyamo. shani mu isi irururuka nayo irururuka ni dunia tu, muri Yesu gusa, muri Yesu gusa, muri Yesu gusa, muri Yesu gusa. ndakurarikira kubigerageza, mujyemo wumve.
ubutumwa bw'ubu bwaratuvangiye mana we, ukaza ukatubwira Yesu ukamutubwirira mu ikoti, ukatubwira Yesu ukatumubwirira mu imodoka wabonye. Nuzi imodoka nahinduye ibyifuzo gusa, sinongeye kwiganyira ya moto, niganyiriye ya esanse. Nahinduye ibyifuzo gusa. Ubu sinyiganyira imodoka n'ikarita, niganyira ay'umukanishi. Wowe wanda ukavuga ati yageze, mwamubonye yaragiye sha, yagiye heza, araho aho. Mutandukanisha ibyo mwiganyira gusa, ariko mwese muri cyiciro cy'abiganyira muri Yesu gusa, muri Yesu gusa. Ngo ngwino araryoshe, wamara kumutubwira ngo tanga abagabo. Hari n'abamwizeye bagumiwe, uratubesha. Ngo Yesu wageze muri ngo biranagana, ndakubwiza ukuri hari kugera mu kabiri, ahubwo wararyoshe, niba muryohe muri Yesu gusa. Ngo namugezemo mbona amashuri, hari n'abamuzira bize nyabo, birirwa bamutuka twakafirulaho bakatuburaje, bakamutuka bivuye imuzi, bakamutuka muri siyanse sha, bakabivuga mu buryo buri scientifique, bakamugira se. Ntabwo ikimuvaloriza ari amashuri. Ubwararyoshe, ubwararyoshe muri Yesu gusa, muri Yesu gusa. Biri grave yaravuze ngo aryohera neza kuruta uburabyo byose. Niyo wanyimika nkaba umwami w'ishyanga ringana rite, ariko ndimbatayiza ntabwo nabikura. Hari abandi baririmbye ngo ngende umukristo, babenza abantu, babenza abantu. Ntabwo Yesu yumvikanira mu bintu, yumvikanira mu mutima, mu buzima. Bamwe bamuramije ari abakire barenze, abandi bamuramye ari abasitare barenze, abandi banyurwa nawe ari abakene barenze, batagira n'urwara rwo kwishima, bakarinda bapfa batabonye nayo kurya, ariko bakomana Yesu. Abandi bamuvuze ari imbata, abacakara, bakubitwa inkoni, bakomeza kuzikubitwa bavuga Yesu. Abandi bamwubamiye imbere ari abandi. Yesu araryoshe, atanga ubuzima, ntabwo tumutwerera ibyo atanga, ubwo arahagije. Reka mbarekera, Imana ibampera umugisha. Dukomere Yesu amashyi. Ntabwo binteye isi kukubaza ngo Yesu wamuhaye ubuzima bwawe. Ntabwo ngwino sifuru ryo biturangire se. Yesu wari wamuha ubuzima bwawe. Hari n'abantu bavuga ngo Yesu wabaza abantu ngo ngwino Yesu ubuzima. Biteye isoni hehe, biteye isoni. Rimwe nari hano kuri Simba, umuntu yari avuye mu Birigi bambwira ngo nize mufashe ngo ashaka gukizwa. Turaganira yari afite nyine ukuntu ameze, turaganira namwe ntumva waha Yesu ubuzima, ati kabisa ndarishaka. Ni ngaho rero dusenge wakire Yesu. Ahita yindukira inyuma ngo hano bantu nitamwereka inyuma hari umuntu hari mu itabi. Nturiya wamubonye ntarimo aranywa itabi, amategeko ya Repubulika abibuza. Nimukanywera itabi hari abantu, kubera ko itabi ryanditse ngo ryica n'abatariwe. Arimo aratwica, ntawamubujije, dore uko yanezerewe. None njyewe ngiye kuguha ubugingo bihoraho, uragira isoni nta n'isoni. Umva amaso yawe, vuga mwami Yesu. Biteye isoni hehe? Erega naho byatangiye gutira. Twagera hano nkaha ugahinduraho gatongo bijyane n'ibi. Oya, Yesu araryoshe wenyine. Yesu wenyine, Yesu wenyine, Yesu. Niba utaramuha ubuzima ndakurarika muvandimwe, rambura ikiganza cyawe aho uri, umubwire ati Yesu ndagukeneye, umbere umwami, umbere n'umukiza, wowe soko y'amahoro. Umuririmbyi yaravuze ngo najya ngajya kw'iriba ry'isi, najya kunywa amazi agakamugo. Niba utaraha Yesu rambura ikiganza. Ndakubaza ngo niba utaraha Yesu ntibiteye isoni muvandimwe? Twese twarabikoze. Umutima wawe niba ukwemeza utaraha Yesu ubuzima ngo umwakire nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, niwe uhindura byose akabitanga akabigira bishyashya. Niba utaraha Yesu ubuzima rambura ikiganza.
rambura ikiganza nshuti yanjye, kandi ntabwo ndi butinde nakwambi, ntabwo ndi niba utaraha Yesu Imana iguhumugisha muvandimwe, Imana iguhumugisha, Imana Yesu aguhumugisha, Yesu aguhumugisha, Yesu aguhumugisha. N'undi nawe ntibiteye isoni uyu munsi uzawumagirwa ko ari uwo munsi wahuriyemo n'umwami w'amahoro. Yesu ukora ku mutima, Yesu uruhura, Yesu utabara, Yesu ubabarira ibyaha, Yesu ukiza abarushe, Yesu uhamagara abananiwe akabaruhura. Yesu kandi niyo yaba ari uriya wenyine ntibinteye isoni. Haguruka muvandimwe, ntibigutere ipfunwe. Twese twarahagaze turamwemera nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Ntabwo niyo yaba ari wowe wenyine gusa, ubugingo bwawe ni ikinege. Yesu yagupfiriye wenyine, aragukunda, arakubwira ngo aho kugira ngo mbeho ntagufite napfa, kandi yarabikoze, yarapfuye ku bwawe. Ngwino muvandimwe, ngwino tera intambwe. Yesu aragukunda, Yesu aragukunda. Nawe urahari muvandimwe, ngwino wakire Yesu. Ha Yesu ubuzima bwawe, ha Yesu ubuzima bwawe. Come on, ngwino nawe, ngwino ndagutegereje nshuti nziza. Ngwino Yesu akuruhure, ngwino Yesu agukiza, Yesu aguhumugisha, Yesu aguhumugisha, Yesu aguhumugisha. Nawe ngwino, ntibiteye isoni, ntibiteye ikimwaro. Ahari wari wizeye kumva indirimbo cyangwa wari ubuzahurya urushye, najya kubwira ko ari umugabo ugutegereje, inshuti yawe magara, Yesu ugukunda wenyine, uzakuruhura umutima, utazagukoza isoni. Ngwino nshuti yawe. Nanezezwa no kukubona, nanezezwa nawe no kukubona. Ntabwo ari ukugira ngo twuzuze idini, ni ukugira ngo Yesu akuronka, azaguha ubugingo buhoraho. Yesu azaguha ubugingo buhoraho. Ngwino. Twese twari abanyabyaha, yaratubabariye, nta byaha atababarira, nta nimba adakiza, nta mutwara adatura, niwe karuhura. Yesu ngwino, umwanya w'icyubahiro urenze indi aragutegereje. Umwami mwiza aragutegereje. Yesu, come on my friend, come on, ngwino. Yesu aragukunda, Imana ibahumugisha. Flori, karibu. Yesu akugirire neza, Imana ibahumugisha. Muri imbere gusa Yesu, ni ukuri mutahane Yesu uyu mugoroba. Yesu abahumugisha, Imana imumugisha umukozi w'Imana. Haleluya. Haleluya. Murakoze, tugiye gusengera abo. Ikintu cyambabaje mu bushakashatsi bw'ubushize ni uko muri miliyari 2.2 by'abantu bitwa ko ari abakristo, abagize amahirwe yo kumwakira nk'umwami n'umukiza ari 13% gusa. Muri miliyari 13%, ibihumbi miliyoni 300 zonyine. Umuntu ashobora kuba ari mu rusengero atarigeze agira amahirwe yo kwakira Yesu. Amen. Mbariza mwene se ukwegereye, tugiye gusenga, mumbariza uti wigeze wakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, cyangwa wavukiye mu itorero? Mumbarize. Amen. Imana iguhe umugisha. Nawe niba usubiremo aya magambo, reka gusabe uzamure ikiganza kimwe, ndagutiza amagambo uyavugana umutima, hanyuma umwakire. Subiramo uti mwami Yesu, ndagushimiye ko wampfiriye ku musaraba. Uyu munsi ngusabye ngo umbabarire ibyaha byanjye. Amaraso yawe yeze ubugingo bwanjye. Umutima wanjye urizeye, akanwa kanjye karatuye yuko wazutse mu bapfuye. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Mu izina rya Yesu ngusabye. Amen. Yesu agumugisha. Reka sabe uyu muvandimwe uri muri coordination abajyane, arabaganiriza amagambo make cyane ku muntu wakiriye Yesu umwami n'umukiza.